ndabaramukije bene data, dusangiye urugendo rujya mu ijuru, dusangiye ibyiringiro bimwe, duhuje urugamba, duhuje n'urugendo. Imana ibampera umugisha. Ndagira ngo dusome ijambo ry'Imana dusanga mu rwandiko Pawulo yandikiye Abefeso, igice cya 6 umurongo wa 10 kugera ku wa 19. Ibisigaye mukomerere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi. Mwambare intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani, kuko tudakirana n'abafite amaraso n'umubiri, ahubwo dukirana n'abatware, n'abafite ubushobozi, n'abategeka isi y'umwijima n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru. Nuko rero mutware intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi, kandi murangije byose mubashe guhagarara mudatsinzwe. Muhagare mushikamye, mukenyeye ukuri, mwambaye gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza, mukwesa inkweto arizo ubutumwa bwiza bw'amahoro bubiteguza. Kandi ikigeretse kuri ibyo byose, mutware kwizera nk'ingabo, ariko muzashoboza kuzimisha imyambi ya wa mubi yose yaka umuriro. Mwakire agakiza kari ingofero, mwakire n'inkota y'umwuka, ariryo jambo ry'Imana. Musengeshe umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga, kandi ku bw'ibyo mugumye rwose kuba maso musabira abera bose. 19. Kandi nanjye munsabire mpabwe kuvuga nshize amanga uko mbumbuye akanwa, kugira ngo menyeshe abantu ubwiru bw'ubutumwa bwiza, aribwo mbereye intumwa yabwo, kandi mbohesherejwe iminyururu. Mvuga ibyabwo nshize amanga nk'uko binkwiriye. Amen. Haleluya. Mana, ndagushimiye mu izina rya Yesu Kristo. Ndagushimiye uyu mwanya mwiza umpaye wo kugaburira ijambo ryawe. Niko wabishatse, niko wabyemeye, kandi mu migambi yawe wari ubifite mu bitekerezo ko ari uko bizaba bimeze. Ndagushimiye umugisha abana bawe rero bagiye gutegera amatwi ijambo ryawe, bunguke nanjye nunguka, bafashwe nanjye mfashwa, twese tugirwe neza nawe. Ndagushimiye ko byumvise mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Uru rero ni urwandiko rumwe mu nzandiko za Pawulo uko ari 13 bita mu Gifaransa les épîtres pauliniennes. Uko ari 13 rero harimo n'urunguru yandikiye Abefeso aha yari mu mirongo cyangwa se mu gice cya nyuma gisoza muri iri jambo urwandiko yendaga kururangiza, maze ngo yumva yanababwira icyitwa gutwara intwaro z'Imana. Murabizi yuko intambara yose igira intwaro, urugamba rwose rugira intwaro. Hari igihe cyabayeho abantu bakarwanisha intwaro gakondo. Mbere y'intwaro gakondo bajyaga barwanisha amabuye, guterana amabuye. Niyo mpamvu mujya mwumva muri Bibiliya hakoreshwa ingero z'amabuye, aho umuntu yatera ibuye. Rero no gutera ibuye byari ubuhanga. Mu gutera ibuye ukoresheje amaboko ugapima, ukaboneza, ugahamya. Igihe kiza kugera haza intwaro gakondo, imiheto n'imyambi yayo, amacumu, ibyo byose. Igihe kiza kugera haza intwaro za kizungu, izi mbunda z'amoko yose. Rero Pawulo yandikira Abefeso arababwira ngo ibisigaye le reste, nka conclusion nyuma y'ibiganiro byose nabaganirije, nyuma y'inzandiko zose ndabandikiye mbabwira ngo ibisigaye mukomerere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi, mwambaye intwaro zingahe? Zose z'Imana. Mana nishimwe cyane, zose z'Imana. Ngeze ahangaha nibuka mu gitabo cy'umugenzi Mukristo ubwo yarimo mu gikombe cy'umwijima arwana na Polowone, ngo baramubwiye ngo
hari intwaro agomba kurwanisha yitwa uburyo bwose bwo gusenga. Uburyo bwose bwo gusenga bisobanura gusenga mu buryo bwose. Ukamenya ngo ubwo guterana kutariho, hari ubundi buryo bwo gusenga. Ubwo kuzamuka umusozi ngo tujye mu butayu bitakiriho, hari hasigaye ubundi buryo bwo gusenga. Haleluya. Kujya mu buvumo ntibikemewe, ariko haracyariho uburyo bwo gusenga. Gusenga kw'amakorari, gusenga kw'amagurupe, amatsinda ntibikiriho, hari uburyo gusa bwo gusenga. Gusenga kwa nyobozi, ndavuga abadiyakoni, gusenga kw'abakuru b'itorero n'abashumba, gusenga kw'abantu banaba ntikukiriho, ariko haracyariho uburyo bwose bwo gusenga. Izi ntwaro yarababwiye ngo muzambare kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Iri jambo ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani, ndashaka ko turitwarisha irindi jambo riba mu Bakorinto rivuga ngo kugira ngo Satani atagira icyo abatsindisha, kuko tutayobewe imigambi ye. Imana ishimwe. Kugira ngo Satani atagira icyo adutsindisha, kuko tutayobewe imigambi ye. Riba mu rwandiko Pawulo yandikiye Abakorinto mu gice cyaho cya 12, kandi barebere turisome. Rwandiko intumwa Pawulo yandikiye Abakorinto rwa 2, rwa 2 igice cya 2 umurongo wa 11. Umva uko havuga: kugira ngo Satani atagira icyo adutsindisha, kuko tutayobewe imigambi ye. Donc kimwe mu bintu bishobora umwanzi, kimwe mu bintu byiza cyane mu gisirikare bigira umumaro, ni ukugenda tumenya imigambi y'umwanzi. Iki kintu ni ikintu gikomeye mu gisirikare, kumenya imigambi y'umwanzi, kumenya ibirindiro umwanzi arimo, kumenya umubare w'ingabo afite, kumenya intwaro yazanye. Bituma nawe umenya uko umupangira, ukora operation. Niyo mpamvu mubona mu gitabo cya 2 cy'Abami mu bice 6 umurongo wa 8, Imana yarafataga imigambi y'umwami wa Siriya ikayihishurira Elisa akayibwira umwami. Nuko Imana izi neza ko mu rugamba, iyo wamenye imigambi y'umwanzi, mu by'ukuri aba ari 3/4 zo kunesha, aba ari 3/4 byo kunesha. Haleluya. Kumenya imigambi y'umwanzi, kumenya uko yateguye, kumenya ibyo yibwira. Satani atabatsinda, atagira uko abanesha, atabafatisha uburiganya bwe, kuko tubuzi. Imana ishimwe. Mu gihe cy'imirwano ya Dawidi, ngo Imana yajyaga imhishurira imigambi ya Ahitofeli. Mu gitabo cya Nehemiya naho ndashaka kuhasoma igice cyaho cya 4 pardon. Nehemiya, igitabo cya Nehemiya igice cyaho cya 4, ndasoma umurongo wa 9. Haravuga ngo nuko abanzi bacu bumva ko byamenyekanye muri twe, kandi yuko Imana yahinduye ubusa imigambi yabo, maze twese dusubira ku nkike, umuntu wese asubira mu murimo we. Imana ishimwe. Urumva ko kimwe mu byatumye umugambi w'Imana no gukomera ku murimo kw'abana b'Imana ukomeza mu gihe cya Nehemiya, ngo nuko imigambi yabo y'ababisha babo yari yamenyekanye. Iyo mushatse kubyumva neza, mwahera ku murongo wa 8 w'igice cya 4 cya Nehemiya. Nuko Pawulo abwira Abefeso ati: nuko mwambara intwaro zose z'Imana, kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. 12. Kuko tudakirana n'abantu bafite inyama n'amaraso n'umubiri, ahubwo turakirana n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru. Turarwana n'abategeka isi y'umwijima, turarwana mbese n'abantu badafatika. Ntabwo ari ingume ku ngume, si ukurasa barasa, si ugukubita badukubita. Oya, ntibakubitishwa inkoni, ntibarashishwa umwambi, nta mbundi birukana. Oya,
turarwana n'imyuka mibi. Ubwo turwana n'imyuka mibi rero birasaba ngo natwe turwanishe umwuka. Mana ishimwe. Niba turwana n'imyuka mibi birasaba ngo natwe turwanishe iki? Umwuka wera. Haleluya, haleluya. Nshuti zanjye bene data, ntabwo abo turwana n'abari abantu. Wowe uneze amatwi, ubwo wenda ujya ubona abantu bakuvuga, ukabona bagusebeje, ukabona baguharabitse, ukabona intambara zaguturutse uburyo bwose, kandi akenshi ukabona zirimo abantu. Reka nkubwire ko buriya atari abantu, ahubwo urarwana n'imyuka mibi y'ahantu mu kirere. Arakomeza arabwira ati rwose mwambare izo ntwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi. Uwo ni umurongo 13. Mubashe gukomera ku munsi mubi, kandi murangije byose muzabashe guhagarara mudatsinzwe. Umva akantu nshaka kubwira ahangaha. Gukomera ku munsi mubi wakugezeho cyangwa uzakugeraho, nibyo bizaguhesha kuzahagarara udatsinzwe imbere y'Imana. Uyu munsi mubi ni uwuhe? Ntabwo ari umunsi wakeye nabi nawubaho, ukaramuka nabi umunsi w'umuvumbi w'ikibunda, ukaramuka nabi umunsi imvura iramukira ku muryango nta dukwi nta dukara, uwo ni wo mwita umunsi mubi. Ariko hariho umunsi uba mubi, umunsi uhura n'ikintu, umunsi uhura n'ikintu cy'ikijambo kiguca intege, umunsi uhura na Satani, umunsi ukanguka ugasanga umwana yarwaye, wagira ngo ugiye kuvuza n'undi agafatwa, umunsi bakubwira ngo inshuti yawe magara yakwitagaho irapfuye. Habaho umunsi mubi bene data. Umunsi ubwo niba ari ukwirukana mu kazi, uwo munsi aba ari mubi kuyakira. Yesu abafashe cyane nshuti zanjye. Umunsi bakubwira ngo iduka baripfumuye baryibye, umunsi bakubwira ngo inkongi yaje ituruka inyuma iraritwika ryose ibicuruzwa bihiramo, uwo ni umunsi mubi. Umunsi bakubwira ngo imodoka yawe ikoze impanuka, umunsi bakubwira ngo moto yawe n'umumotari bakoze impanuka kandi umumotari arapfuye. Hariho iminsi mibi, namwe murabyumva, namwe mugende mwongeraho ibindi mugenda muzi muhura nabyo cyangwa mwahuye nabyo. Ariko uwo munsi mumenye kuwuhagararamo neza. Umunsi bakubwira ngo ibintu byawe byajemo igihombo, hari ibyarohamye mu bwato. Umunsi bakubwira ngo imvura iraje iritura inzu yose bacururizagamo, nagiye mbibona ejo muri hariya mu Nyabugogo, iragenda itabataba ibintu byose bicuruzwa umuntu yari yaranguye, iduka ryuzuye. Yemwe bene data, burya umunsi mubi ubaho. Ariko Pawulo agaragaza ngo mukomere, uwo munsi aba ari bwo mukomera cyane, bizatuma mubasha guhagarara ku munsi w'urubanza neza imbere y'intebe y'Imana mudatsinzwe. Arababwira ngo kugira ngo ibyo mubishobore rero, umva intwaro ngiye kubategeka cyangwa kubabwira kwambara. Icya mbere aravuga ati mubanze mukenyere ukuri, muhagare mushikamye mukenyeye ukuri. Icyo ni kimwe, gukenyera ubwo ni umushumi, mwambaye gukiranuka nk'icyuma kigira igituza. 2, mukwesa inkweto azi ubutumwa bwiza, ubwo ni 3. Geretse kuri ibyo mutwaye kwizera nk'ingabo, ubwo ni 4. Mwakira agakiza nk'ingofero, ubwo ni 5. Mutwaye inkota, ubwo ni 6. Muri iri jambo izi ntwaro zose zigaragara ko ari zo kwambarwa, ikintu cyarantangaje ni izo kwambarwa. Bivuga ngo mu by'umukiranutsi yambara harimo n'intwaro. Ntabwo mvuga ipantaro, sivuga ziriya nkweto twambara, oya. Ushobora kuba rwose ufite inkweto nyinshi wambara nziza zihanaguye, ariko ubuze inkweto za Yesu, ubuze inkweto z'urugamba, arizo butumwa bwiza bw'amahoro bubiteguza. Hari abantu bajya barota akabona rwose arimo aragenza ibirenge. Niba warose izo nzozi mwene data, usenge cyane, kuko kurota ugendesha ibirenge mu mabuye bisobanura kuba waratakaje ubutumwa bw'amahoro bukwiteguza, icyo twita kuba maso.
gukenyeza umushumi ni uguhagarara mu kuri kw'ibyo wizeye. Buri umushumi usobanura ukuri, kandi kuriya kuri gusobanura kuguma mu byo wizeye, ntagire ubikuvuguruza, ntagire uwabigukuramo uko yishakiye, ntagire inyigisho zaza ngo zibigukuremo. Icyuma gikingira igituza ko gukiranuka ni ibintu byakurinda icyakomeretsa umutima, kuko muzi ko umutima ari mwuba. Yesu adufashe cyane. Umutima ni mwuba mu gituza, ikintu cyose gishobora gusogota kikawuhamya, umukiranutsi agomba kukirinda. Umwami wacu atugire neza cyane. Noneho Pawulo arababwira ngo kandi geretse kuri ibyo mwambara agakiza nk'ingofero. Iyi ngofero bavuze ahangaha ni kasike, bayita kasike mu gifaransa. Buri ingofero zose ntabwo ari kasike, oya. Kasike ni ingofero y'icyuma ishobora guproteja umutwe w'umuntu. Yesu abafashe cyane kubyumva. Ingofero zisanzwe bazita chapeau, ariko kasike yo aho ibereye ingofero ikomeye nuko yo inarinda umutwe w'umurwanyi. Yesu atugiriye neza cyane. Ati hanyuma rero mutware kwizera nk'ingabo. Urumva mu kuboko kumwe harimo ingabo yitwa kwizera, mu kundi harimo inkota y'umwuka ariyo jambo ry'Imana. Izi nkota zose muzitware. Asoza avuga ati ubundi musengesha umwuka iteka mu buryo bwo gusenga. Njya nibaza ngo ariko abantu bose iyo basenga basengesha umwuka? Ibuka abantu basenga ukuntu bangana, benshi basenga, ariko ikibazo basengesha umwuka barawugira se? Ahubwo bari bamuhabwa se umwuka wera, bamubatijwemo se? Ese iyo basenze barawusengesha? Reka data, musengesha umwuka iteka mu buryo bwo gusenga, nibirangira nanjye munsabire. Musabire abera bose, nanjye munsabire. Imana yo mu ijuru bahumugisha bene data, mwambare intwaro z'Imana kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi, murangije byose muzahagarara imbere y'Imana mudatsinzwe. Imana ibaha umugisha. Mwari kumwe n'umukozi w'Imana Pastor Zigirinshuti Michel.